Mwiriwe neza abakunzi ba Jungle Time Show, ni Hadiza ugarutse kubaha update hano hakurya i Bukavu uko byifashe. Reka ngira nti mbibuba cyangwa se mbibuba, umugani wa ba batekamutwe bafashwe bakwitwa bigize ibiragi, barangiza bakajya bavuga ngo mbibuba. Mu by'ukuri biratangaje iby'ahangaha muri DRC ukuntu ubu ngubu bimeze. Ntabwo wamenya ubwoba abasirikare ba DRC ndetse na coalition y'Abarundi, SADC, aba Chad bari baravuze ko barunze ibitwaro bya danger rwose, ibitwaro byo kugira ngo birwaneho hano muri uno mujyi. Uburyo bahunze bataranaraswa, uburyo bahunze batanarwanye. Noneho M23 yo ikaba yinjiye muri uno mujyi nk'umugabo ugiwe nta sasu bivuze. Ibintu bitangaje cyane, ibyo bavugaga n'uburyo babikozemo birahabanye cyane. Baravuga ko baba bagiye muri position zo kugira ngo baje kuza kurasa M23, position zo mu misozi, ariko mu by'ukuri ntabwo ariko byagenze. Ubu ngubu umujyi wa Bukavu uri kuvugiramo udusasu duke cyane, twa two gusukura umujyi, nk'uko nababwiraga ko mu gitondo ko ari burenga amasaha 24 uno mujyi utarafatwa. Dore ubu ngubu haciyemo amasaha rwose atarenga 10, umujyi tayari wamaze gufatwa. Noneho technique bano basirikare ba DRC bakoresha yaranashekeje. Nimuze gucunga neza munaza gusanga baranayikoresheje hano muri Goma. Ni ukuvuga ngo technique ni uko umusirikare burya wa Kongo wese aragondeka, yambara imyenda ya civil mo imbere, noneho yarangiza akabona gushyiraho imyenda y'akazi cyangwa se tenue cyangwa se kimono. Noneho iyo abonye bikaze ahita yigira umusivili, agahita akuramo akaguruka, akirukanka n'imbunda akayirambika hasi akiruka. Ni nayo mpamvu mwabonye ko Goma ikimara gufatwa, ahubwo nanjye nabyibajijeho ariko nabivumbuye uyu munsi, ni ukuvuga ngo wasangaga handagaye imbunda ariko handagaye n'imyenda, handagaye n'imyenda. Ubwo rero iyo technique ngira na n'ubu rero niyo bakoresheje, kuko amavidewo menshi ari gucicikana ari kugaragaza abasirikare ni bake biruka, cyangwa ukabona abasivile biruka bambaye imyenda ya civil ariko bafite n'imbunda. Bariya rero ni abasirikare ba M23 na sorry ba FARDC, baba bamaze gukuramo imyenda ubundi bakaguruka bakiruka bagashyizwa n'amaguru. N'ubu niko biri. Ewana, biratangaje. Ubusahuzi rero hano burakaze, amaduka ari kwibwa, amabanki bari kuyamena bakuramo amafaranga, byacitse. Ni ukuvuga ngo nta kindi gisigaye uretse uwiri kwisahurira, kuko abasirikare bo bahunze, abenshi bari guhungira Uvira, bari guhungira mu Burundi, mbese bace ku mupaka wa Kamanyola. Ni ukuvuga ngo rero ntihatari rwose, ntihatari pe. Ubwiza ukuri ntabwo ibintu byoroshye aha ngaha muri Bukavu. Umujyi mbese tayari bamaze kuwufata. Igihari rero ubu ngubu, nk'uko nabibabwiraga, ahantu hose Amerika yaburiye abaturage bayo ko bagomba guhunga, Amerika ifite amakuru y'ubutasi, byanga bikunda ko ahantu hagiye gufatwa. Mwibuke ni Goma bababurira hahise hafatwa, nyuma yaho bukeye baburira ab'i Bukavu nabo bahise bafatwa. None ubu ngubu bamaze kumenya ko Bukavu nayo yafashwe, batangiye guhura nabo muri Kinshasa. Kinshasa nabo mwitege ko hagiye kuba akantu kadasanzwe, akantu kadasanzwe rwose. Naho abayobozi ba hariya Bukavu bo, guverineri, ikintu cyabaye cyumva cya kibuga cy'indege cya Kavumu kikimara gufatwa yahise aguruka, ntawamenye aho yarengeye, ngo yagiye ku kamoto. Ni ukuvuga ngo ubuyobozi bwa Kongo, imirwanire yabyo n'abasirikare bayo, man, my friend, cyane rwose ntabwo nubwo igihugu gikize, ntabwo si ukuvuga ngo nuko ndi Umunyarwanda, ariko rwose nta gahunda bagira y'imirwanire pe. Nta mbenda no mu tundi duce bagerageje wenda no gusa n'abihagararaho, basa n'aho bagerageza kurwana, ariko i Bukavu rwose uburyo barwana. Andi update ziza kugezwaho ndazibabwira. Nanjye ubu ngubu mfite umuntu uri kumpa amakuru hariya. Ubwo reka ndekera aha, naho ubutaha. Aha ngaha niyo mfite ubu ngubu nonaha, menye se wenda abo bahunze baraza kugaruka barasa, menye se hari position bari barimo bafite n'imbunda ziremereye ku buryo bagiye kugarukana M23. Byose nibasubiza mu kanya. Niba uri mushya ushobora gukanda subscribe, noneho ugakora no kukazogera kugira ngo mu kanya nze kuguha update. Ciao ciao.